Yes, ashimwe turabasuhuje mwese abadukurikiye hano mu rusengero n'abazatwumva kuri Kwizera Yesu TV. Tubahaye ikaze mu ijambo ry'Imana, tugiye kwinjira mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana. Ijambo rivuye ku muremyi wacu, ijambo rivuye ku mukunzi wacu tutabandi bose, kuko Imana uko idukunda ntawe udukunda kugeza aho Imana igeza mu kudukunda. Ubwo tugiye kumva ijambo ry'umubyeyi ry'inshuti yacu ikomeye, iyo mvuze Imana numva urukundo bagaragarijwe muri Yesu ubwo Yesu yadupfiraga. Ntabwo byari byoroshye ariko yarabyemeye. Ubwo nta kintu cyagaragaza urukundo rurenze urupfu rwa Yesu, urupfu rwa birimo ibintu bikomeye cyane byo kubabazwa no gukozwa isoni imbere y'abantu kandi ari Imana. Ubwo tugiye kumva ijambo nyine riva kuri uwo nguwo, reka nsabe umukozi w'Imana atambuke noneho adusomere ijambo ry'Imana tugiye kuvugaho uyu mwanya. Imana ibahe ijambo ry'Imana ry'uyu munsi. Turarisoma mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Abakorinto, igice ni icya kabiri umurongo umwe wa cyenda. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Ariko nk'uko byanditswe ngo iby'ijisho ritigeze kureba n'iby'ugutwi kutigeze kumva, ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ibyo byose Imana yabyiteguriye abayikunda. Amen. Amen. Imana iguhe imigisha, urakoze cyane. Amen. Ku bw'ijambo ry'Imana dusomeye, Imana iguhe imigisha. Amen. Usomye neza. Amen. Aya ni amagambo akomeye Imana yavuze inyuze mu mukozi wayo Pawulo, nk'uko tumaze kubisomerwa. Pawulo yagiriwe ubuntu bwo guhishurirwa ibizaba. Muzi ko yigeze kuvuga ngo z'umuntu ngo wagiye mu ijuru rya gatatu, yanga kuvuga ko ari we, ariko ni we. Ntegeza ko hariya hantu yahabwiriye ibintu byinshi cyane, bimwe akagenda bihishura nyine mu ijambo ry'Imana nk'uko tugenda tubisoma. Yahishuriwe uko umuntu abasha kwizera Umwami Yesu, n'ubwo umuntu yitwa umunyabyaha, kwizera Umwami Yesu bigatuma uwo muntu ahinduka umukiranutsi kubw'amaraso ya Yesu, nyine ababaye inshungu y'ibyaha by'uwo muntu. Asobanura ibyo bintu mu buryo bw'ubwenge kandi no mu buryo bw'umwuka, ku buryo byumvikana. Yewe n'ubwo umuntu wese abasha kubyumva, ibisobanuye neza cyane Pawulo. Aha ngaha yadushuriye ko hari ikindi kintu gikomeye cyane, asobanuye ko hariho ijuru. Buriya ntabwo rivuze gutyo nk'uko mbivuze, ariko ibi byose dusomewe aha ni ibyo tuzasanga mu ijuru. Abakunda Imana, abakunda Imana, abakunda Imana yabavuzeho nyine muri aya magambo nk'uko tubibonye ngo iby'ijisho ritigeze kureba, iby'ugutwi kutigeze kumva, yewe iby'umutima ibitigeze kwinjira mu mutima w'umuntu, ngo ibyo byose Imana yabiteguriye abayikunda. Iby'ijisho ritigeze kureba, ijisho, aya maso yacu amaze kubona ibintu byiza byinshi, kuko ibivugwa aha ngaha ntabwo ari ibibi, ni ibyiza nyine. Nuvuga ngo mu bintu wabonye byiza kuri iyi si, ibyo amaso yawe yabashije kubona byiza kuri iyi si, use nk'ubyibuka nabyo birashimishije. Ariko ngo nitugera mu ijuru tuzabona ibirengeje cyane ubwiza ibyo tumaze kubona kuri iyi si. Ababashije gutembera navuga ati njyewe ati nageze New York, n'abajyaga batubwira kera nyine tukiga muri high school, amashuri nyine yisumbuye, twigishwa n'abaprofeseri bagize amahirwe yo kujya i Burayi bakiga i Burayi, nyine tukumva ari ibintu bikomeye cyane abantu bageze aho hantu,
nk'itwe tukiri muri Afrika ubwo noneho baba ngo quand j'étais à Paris hein quand j'étais en Belgique mon frère hein mais ce qu'on va ko ngo ngo igihe na narindi aho ngaho mu bihugu by'Iburayi nyine ubwo nyine bitwaga ngo aba quand j'étais kuko bigize kugera aho hantu heza cyane tutari tuzi twebwe quand j'étais à Bruxelles mon cher hein quand j'étais en France mais on va quoi dire nous comme on a quoi dire nous comme on vient se attaquer nous peut-être nous on va venir nous dire ouais et alors quoi par rapport à moi il y a un masque à New York quand j'étais à New York quand j'étais à Washington nous bah vous êtes venu à mes chevaux bah vous êtes venu pour aller chez lui mais que ça ariko ukumva mbese ko hari ibintu babonye ibintu babonye twumvaga dufite amatsiko yo kumenya bo bakaba barabibonye nyine babonaga ari byiza cyane kuko kandi kuko ni byiza nawe ufite ibyiza ubona muri iki gihe kuko nubwo wenda utagiye no mu bihugu by'amahanga ariko hari ibyiza ubona mu gihugu urimo yego hari amazu meza ubona mu mujyi muri kapitale yawe hari amazu meza ubona ari kubakwa mbega amazu meza we mbese ukabona hari ibintu ibikorwa byiza by'amajyambere byagezweho muri iyi myaka ukavuga uti yewe abapfuye barihuse ndi kubona ibintu byiza muri uyu mujyi wacu we akavuga ati ibyo rero amaso yanyu yarabibonye koko ariko ibyo amaso yanyu atigeze abona byiza cyane kurusha uwo mujyi byiza cyane kurusha ayo mazu ubona byiza cyane kurusha hari byiza byinshi umuntu yavuga ndi gutanga ingero wenda ku mujyi cyangwa se ku mazu ariko hari n'ibindi byiza byinshi wabona ushobora kubona ibiyaga byiza inyanja ushobora kubona ibintu biri kuri iyi si byiza birahari ni byinshi bavuga ngo ibyo amaso yanjye atigeze abona byiza kuruta ibyo ngibyo mwirirwa muvuga none hakurikizaho n'ikindi ati si iby'amaso gusa yabonye aho bavuga ko n'amatwi yanyu hari ibyiza yumvise hari indirimbo z'imana mujya mwumva nziza cyane hari abantu bacuranga bagahimbaza imana ukumva ugiye muri mudu rwose ukumva watwawe kuvuga uti imana yanjye ukumva wajya no mu ijoro aho ku kanya ariko kubona akavuga ngo ibyo amatwi yanyu atigeze kumva indirimbo nziza z'imana mutigeze mwumva mu matwi yanyu incurango nziza ntabwo maze gucuranga gitari bagacuranga ukumva watwawe bacuranga indirimbo z'imana indirimbo by'imana ndavuga iby'imana gusa hari nigeze mubona amakonseri ashyushye ameze neza cyane mbese ukumva wagiye mu mwuka ukavuga uti mbega ibihe byiza tubayemo we mbega ukumva utava muri iyo konseri ukumva utava aho hantu noneho ko aravuga ati nk'uko mwumvise indirimbo nziza z'imana mwabonye kuri televiziyo amakorali aririmba neza cyane mwabonye abahanzi b'ibihimbano by'umwuka badasanzwe muri gufashwa n'indirimbo z'imana mubona kuri za televiziyo cyangwa kuri yutube muri kumva mbese muri kubona muri kumva ibintu binogeye amatwi byinshi ubwo navuze indirimbo z'imana ushobora no kumva ubuhamya ushobora kumva ijambo ry'imana ugafashwa ushobora kumva umuntu akuganiriza ibintu by'imana akugira inama cyangwa se akubwira ibyiza byo mu ijoro ukumva urafashijwe noneho ko aravuga ati ibyo amatwi yanyu atigeze yumva hari ibyo mutumviza ati kuko hari ibyo mwumva ariko hari n'ibyo mutarumva ariko ibyo muzumva rero mugeze mu ijoro bizaba ari byiza cyane kuruta ibyo mwumva uyu munsi amina no
Nkabaragira kuri bavuga ati rero si byo kureba gusa si byo kumva gusa ngose kureba se kuko umuhanzi n'avuze ngo mwejuru hari imihanda ya zahabu ntago twa imihanda ya zahabu muri isi ariko nubwo yabaho zahabu yo muri isi ntawe zayoboriye na zahabu yo mwejuru amazi imigezi itemba neza ukabona ni imigezi iryoheye amaso mu ijuru hazaba ngo ari imigezi myiza mbese ubona ibintu byiza wumva ibintu byiza noneho pa narageze aravuga ati rero si ibyo kureba gusa si ibyo no kumva gusa ahubwo noneho rero imitima yanyu hari ibintu mujya mutekereza mu mitima yanyu ukumva donc hari ibintu tuzi kuko umutima w'umuntu nyine niwe uwo muntu hari ibyo tuzi hari ibyo mbese twumva bitunejeje mu mitima yacu hari ukuntu twumva imitima yacu kubera Yesu Kristo twakiriye mu bugingo bwacu hari ukuntu twumva imitima yacu ifite amahoro ifite umunezero hari ukuntu wumva umutima wawe mbese ugushyira mu bihe byiza ukumva uratuje si ukuvuga ko wenda ko tudafite n'ibibazo ariko Yesu yavuze ngo mbasigiye amahoro amahoro Yesu aha abantu be ntagira akagero ntarondoreka ayo mahoro ujya wumva mu mutima wawe uzi ko hari igihe uri wenyine ukumva wasetse kuva umuntu agufashe yenda agasanga uri kumwenyura kumwenyura kubera iki habaye iki n'iki gushimishije kuko Yesu ajya guha umunezero n'ibyishimo utabasha gusobanura ntubasha kwiyumanganya ukumva uranezerewe ukumva wasetse ukumva umuntu wese akubwije bamuvugisha neza cyane ukumva ukunze abantu bose ukumva mbese muri we harimo amahoro ukumva huzuye amahoro mu mutima wawe icyo gihe kijya kibaho cyane cyane bafashe ibihe byo gusenga iyo bafashe ibihe byo kuba imbere y'imana ariko cyane cyane cya gihe wakizwaga icyo gihe akenshi uko mbizi iyo ucyakira Yesu mu bugingo bwawe umwemereye kwaba umwami n'umukiza wawe uhita wumva amahoro mu mutima uhita wumva ibyishimo mu mutima uhita wumva ukeye mu mutima wumva ufite mbese wumva ukunze abantu bose wumva mbese ko ari ibyishimo hari umunezero bikujemo ukumva mbese urahindutse ukumva ubaye undi ukumva ntukiri mu isi niko navuga ukumva ugeze ahandi hantu n'igihe rero turi gusenga muri iki gihe bifashe umwanya wo gusenga ugafata bibiliya yawe ugafata ibihe byo gusenga urumva gusenga burya hazamo guhimbaza imana hakazamo gusenga hakabamo no kwihana ibyaha iyo umaze kwihana ibyaha ukomeza no gusenga ukomeza kuba imbere y'imana uhimbaza imana usaba ijambo ry'imana wamaze kwihana imana ishyira muri wowe amahoro mu mutima ukumva mu mutima wawe harimo umunezero ukumva umunezero ubaye mwinshi mbese ugacya mu maso ukumva hari ukuntu umutima wawe ubaye uhindutse mbese ukumva utava muri ibyo bihe kuva waba muri iyo mudu gusa ukumva utava aho hantu kuko nyine umwami aba yagusuye iyo mwami yadusuye udavuga Yesu tumva dufite amahoro mu mutima kumva dukeye ubwo rero Pawulo akavuga ati ibitabashije kwinjira mu mutima ibitabashije kwinjira mu mitima yanyu icyo gihe muzayibonayo ni ukuvuga ngo hari nubwo dufite ukuntu tugira amahoro mu mitima yacu kubera Yesu ni nubwo udusuye kubera ko twakijijwe hari ibindi birenze ibyo hari amahoro menshi arenze ayo dufite uyu munsi tuzabona mu ijuru hari ibyishimo byinshi birenze ibyo tubona uyu munsi tuzabona mu ijuru imitima yacu nitugera mu ijuru ngo hazinjiramo ibindi bintu bitigeze kwinjiramo tukiri muri iyi si hazajyamo ibintu bishyashya byiza cyane kuruta ibyo tuzi hazazamo amahoro atari tubona muri iyi si hazazamo ibyishimo biruta ibyo tubona hano muri iyi si imitima yacu izahinduka mishyashya tuzaba bashyashya tuzahinduka bitewe n'uko tuzabona ibintu bishyashya twumva ibintu bishyashya mu mitima yacu itekereza ibintu bishyashya tuba abantu bashyashya
mbese bintu bizaba ari bishyashya ibyo bintu byose ngo bibiciwe abagize gute abakunda Imana abakunda Imana abakunda Imana ni bande abakunda Imana ntabwo washobora kuvuga ko ukunda Imana udakunda Yesu nta nubwo bavuga ko ukunda Imana utemera Yesu kuko Yesu niwe muhuza wacu n'Imana nubwo ngo hagati yacu n'Imana data iyo hatarimo Yesu nta komunikasiyo tuba dufitanye n'Imana data Yesu yajemo niho duhuza Yesu yajemo niho tuba inshuti z'Imana kuko Imana iturebera muri Yesu umwana wayo w'ikinege akunda cyane yatanze kugira ngo aze mu isi abe inshungu y'abantu yubaye umwe mu bemera icyo gitambo ubaye inshuti y'Imana nababwiye ko kwera ikintu Adamu yakoze Imana yavuze ko bishoboka gusa ko umuntu yari inshuti y'Imana ari uko habonetse igitambo ari uko habonetse amaraso none Imana aho kwica abantu yica Yesu bivuge gutyo noneho kuko Imana yatanze umwana wayo w'ikinege kumutanga se n'iki si yamwishe ariko yemeye ko apfa kugira ngo amaraso ameneke ngo hatabayeho kumeneka kw'amaraso ntabwo habaho kubabarirwa ibyaha iyo Yesu adapfa ntabwo twari kuzabarirwa ibyaha Imana yasanze rero nta kundi bizagenda uretse ko haboneka amaraso ameneka kandi amaraso y'intungane amaraso y'Imana ubwayo ariko navuga Imana yihinduye umuntu nyine Yesu ni Imana yihinduye umuntu Yesu amaze kumena amaraso ye byatumye umujinya w'Imana uva ku bantu bazamwemera iyo wemeye Yesu umujinya w'Imana ubukuvuyeho kuko Imana itabona amaraso yamenetse nkaho nawe wagapfuye ariko kubera ko Imana itakwishe ahubwo yagushakiye inshungu ipfa mu mwanya wawe nawe uba nk'uwapfuye ariko ukazukana na Yesu kuko Yesu yapfuye akanazuka nyine niyo mpamvu iyo tubatizwa bisobanura ngo gupfana na Yesu no kuzukana nawe iyo wemeye Yesu Imana ikubona nk'uwapfanye nawe ariko ukanazukana nawe kuko nawe Yesu yazutse bityo rero abanyura muri uwo murongo umeze gutyo ni inshuti z'Imana abo inshuti z'Imana nabo zimeze gutyo binyuze muri Kristo binyuze muri Yesu nibo Imana yita abakunda Imana abakunda Imana nabibonera muri iki gitambo cyabonetse kuko byanze bikunze Imana uko iteye ushaka tuyihe nyine Imana tuyivuga mu buryo butandukanye Imana y'urukundo Imana ifu ariko Imana igira umujinya Imana ariko ukwera kw'Imana uko Imana iteye ntabwo umuntu yari kubabarirwa hatabonetse inshungu kuko ubundi twagomba gupfa kuko ubugingo ngo bukore ibyaha nibwo buzapfa Imana yo kugira ngo itwice dushireho yemeye ko haboneka upfa mu mwanya wacu urowe wapfuye mu mwanya wacu ni Yesu kandi amaze gupfa yakemuye ikibazo hagati y'abantu n'Imana ariko bigira agaciro gusa ku muntu wemeye ko amaraso amenetse ku bwe yamenetse ku bwe bityo rero inshuti z'Imana nabemera amaraso ya Yesu nabemera Yesu nk'igitambo nabamwemera nk'umwami n'umukiza nabemera kwakira Yesu mu bugingo bwabo iyo Yesu yinjiye mu bugingo bwawe uhinduka inshuti y'Imana iyo Yesu yinjiye muri wowe uhinduka inshuti y'Imana automatikoma kuko Imana ikubonera muri Yesu bityo rero ukaba inshuti y'Imana abo bameze batyo nibo nyine Imana ivuga hariya ko ibyo amatwi yabo atigeze kumva ikamere ku maso ibyo amaso yabo atigeze kubona ibyo amatwi yabo atigeze kumva abo imitima yabo ibitigeze byinjira mu mitima y'abo bantu
nibagera mwijuru ngo hazinjiramo ibyo batigeze kumenya mu mitima yabo byiza cyane urango bazabona ibintu byiza cyane batigeze babona bazumva ibintu byiza cyane batigeze kumva hanyuma bazamenya ibintu byiza cyane batigeze bamenya bakiri muri isi mwijuru hazaba ari heza bene data ndabakumbuje urashaka kuzabona ibyiza cyane utigeze ubona ngwino muri Yesu urashaka kuzumva ibyo amatwi yawe atigeze kumva byiza cyane ngwino muri Yesu urashaka ko umutima wawe uzamenya ibyiza cyane kugeza umunsi utazi ngwino muri Yesu turashoje iri jambo mwene data ni ijambo Imana yaguteguriye ngo ukumbuje ijuru ngo ukumbuje kuzaba muri abo bantu bazabasha kugira amahirwe angana gutyo yo kubona ibyo batigeze babona byiza cyane yo kumva ibyo batigeze bumva byiza cyane abazamenya ibyo batigeze bamenya byiza cyane muri iyi si mwene data ijuru ni iryawe ngwino muri Yesu ibintu byose biratungana mu izina rya Yesu amen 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 am